Dutangiye episode yacu ya kabiri, agafilime keza cyane kitwa Inzira y'Umusaraba mu Rukundo. Niba utararebye episode ya mbere, ugende uyirebe kugira ngo urusheho neza gusobanukirwa kano gafilime kacu. Agafilime kacu k'uyu munsi tugeze ku episode keza cyane karyoshye. Aka ka episode nanjye nakarebye inshuro 5 ntaragahaga. Ndagira ngo nawe urebe neza kugira ngo kano gafilime nikaze kugucika. Dutangiranye na Sele arimo arabwira Raji ati: "Raji, uyu munsi rero nshaka kuza kundirimbira." Bidatinze Raji yahise ahamagara umuririmbyi kugira ngo baririmbire umusheri wiwe. Ikigaragara nk'uko twahozaga twibaza ukuntu Raji we uwo akunda, dore Raji kumbe burya we yikundira Sele. Reka dutege amatwi neza twumve akarimba arimo aramuririmbira, amubwira ati: "Ese wizerera mu rukundo?" Off the rules like Umusore yazamuye sound ground. kugira ngo ubanze utege neza amatwi kano karirimbo, wumve amagambo meza cyane y'urukundo akarimo. Umukobwa nawe ati: "Raji, mbwira ibirenze ariko." You are beautiful. Ati: "Erega uri mwiza cyane." Umukobwa ati: "Nawe nanjye ndabizi ko ndi mwiza yeah." Ati: "Ariko Raji, nubwo utinya kuvugura urukundo rwanjye." Can you feel my love? Ati: Can you feel my love?" Oh. Can you ehe. My love. Mwibutse ngiye kugezaho nitwa Gucci, iyi ni Gucci Entertainment. Ugomba gukanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona utuntu twiza cyane nk'utw'ubwenge nk'utu ngutu. Raji yarakomeje aririmbira umukobwa koko. Indirimbo gakomeze kabashimishe cyane, gakomeze kabashimishe rwose. Yaramuririmbiye ariko mana. Change through the way. Umukobwa nawe aragenda koko agwa mu rukundo. Hari ibintu ubona ukumva nawe wasubira mu rukundo yo. Umuhungu yagiye araririmba koko, gitari umucuranzi yazanye nawe arayikirigita yo. Akaririmbo gakomeze kabanezeze, kabagereho mwese. Dore ukuntu umusore yumva injyana. Akaririmbo karagiye, umukobwa karamusinziriza, umusore nawe aragahogoza ehe, aragahogoze yitonze koko wa, aragahogoza. Akaririmbo keza cyane, namwe gakomeze kabashimishe. Abakunzi ba Gucci mwese aho mugiye muherereye hose, aka karirimbo kabagereho cyane. Mwibutsa kwandika muri commentaire uko mwabonye kano gafilime, nimba mwiteguye gukomeza kukareba. Agafilime keza cyane k'urukundo. Umva akaririmbo karimo amagambo meza nakubwiye, umva akaririmbo karimo amagambo meza. Ibaze ko amuteye umutoma amubwira ati: "Ese urabizi neza ko izuba rirashe? Iyo izuba rikurasiye ni njyewe uba urikoherereje kugira ngo rigushimishe." Umva umutoma ariko. Agafilime keza cyane, akaririmbo keza cyane, bikomeze bibagereho kandi bibaryohere. Iyi ni Gucci Entertainment, ngewe nitwa Gucci. Bantu banjye mwihangane mbanze nsome ku mazi ho gakeya. Way that the colors turn. Dive in with me to the deep of the orange burn. And lay in the autumn leaves. You are beautiful, And you're all I need. Can you feel my love? Can. Oh. Ya, okay. Raji yarakomeje aririmbira umukobwa, umukobwa nawe akarimba akakira neza cyane. Ahangaha Raji yaramanutse avuye kuri stage, ngira ngo amaze kumuririmbira nk'uko yari yabashije kuba yabimusaba. Agafilime kacu karacyajyayo. Mwibutse njyewe nitwa Gucci, iyi ni Gucci Entertainment. Agafilime kacu karakomeje. Raji yaje kwicara ahangaha abwira umukobwa ati: "Ngaho mbwira, niki aka kanya kiri kugushimisha?" Umukobwa nawe agira ati: "Raji, rwose muri aka kanya ndumva nishimye, urukundo rwanyuzuye umutima nk'uko wabivuze mu indirimbo." Agafilime kacu nako urukundo mwibutse karakomeje. Iyi ni episode ya kabiri, ntukomeze kugacikwa rwose, kuko kugacikwa waba urimo urahomba. Agafilime kacu rero ko karakomeje, barakomeje baraganira ahangaha, komeza rwose benjoyinga urukundo ahangaha kabisa. Falling in love. Bagenda bumva n'akaririmbo gake gake kagenda kabazamukiramo, akaririmbo keza cyane bamaze gucuranga mu kanya kagenda gakomeza kazamuka gake gake. Mwibutsa gukanda subscribe nyamuneka, kugira ngo ukomeze kudutera inkunga no kuduha support yawe. Ukanda subscribe kugira ngo turusheho gukomeza kugera kuri byinshi no kwagura umuryango, kugira ngo utazajya ucikwa n'udufilime nk'utu ngutu. Iyo ukanda subscribe uhita ufungura n'inzogera, ubundi ukandika muri comment uko wabonye agafilime nimba wakarebye. Feel my love. Nyamuneka niba wakarebye, gira rwose wibuke ntusige udakanze like cyangwa ngo wandike muri commentaire uko agafilime wakabonye. Ahangaha rwose Raji yaraje azanira umukobwa icyo kunywa. Umukobwa Selena we araza afata ko kunywa rwose nk'umuntu umaze kurimbirwa na chéri we. Bakomeza kugenda benjoyinga akaririmbo rwose karimo amagambo meza. Twigarukire hakuno ahangaha, twigarukire ahangaha mu rugo kwa Sere. Ahangaha hari ababyeyi barimo baraganira, ni aunty ndetse na mama wa Sere. Ahangaha bagiye kubona Sere aje yishimye cyane, arimo aragenda aterera uturabo hejuru, avuga ati: Wow." Yaje ahangaha rwose ameze nk'aho afite ibyishimo byinshi cyane batazi aho yabikuye. Gusa ahangaha yaje ababwira amakuru, arababwira uti: "Muzi neza bya bintu, muzi neza urwego ngezeho." Ati: "Umusore yandirimbiye." Ati: "Kandi ngiye kubabwira ikintu gikomeye." Ibaze ko yababwiye yuko tugiye no gushyingiranwa. Yahise avuga ati: "Tugiye gushyingiranwa." Ngira ngo agafilime kacu nuko kagenze kari ko kubona ku musozo. Njye mwabanaga nari Guci, iyi ni Guci Entertainment. Dukomeze gucikwa n'udufilime twiza nk'utu ngutu. Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao. My love, oh.